Anya nitwa Nyiramboneka Bavesiana kandi umujyanama w'ubuzima ushinzwe ubuzima bw'umwana n'ubw'umubyeyi. Iki cyorezo rero nk'uko mukibona ni icyorezo kitwugarije twese nk'isi yose, by'umwihariko akarere ka Rusizi kuko ariko kugarijwe cyane. Iki cyorezo rero ingamba zo kukirinda nta zindi ni gukaraba intoki neza n'isabune. Ntabwo ari gukaraba intoki gusa, ni ugukaraba intoki twongereyeho neza n'isabune. Noneho ubundi iki cyorezo kitwugarije akaba cyandura cyane, murabizi. Izindi ngamba ni uko umuntu wese akwiye kuba yambaye agapfukamunwa, kandi nk'uko kwambara agapfukamunwa akubahiriza n'andi mabwiriza yose yo gusigamo metero hamwe n'uwo bari kumwe. Ikindi ni ukuvuga ngo mu gihe cyose ushobora kuba uvuye mu bantu cyangwa ufite aho uvuye, mbere na mbere wihutira gukaraba intoki. Gukaraba intoki ni cyo kintu cya mbere utarikora mu isura. Ikindi ni ukuvuga ngo mu gihe ubonye ibimenyetso, inkorora, umuriro ukabije, ibicurane, guhumeka biruhanyije, ibyo byose ni ibimenyetso. Uhita bikoroheye cyane twegeranye n'abajyanama b'ubuzima, uhita wifashisha umujyanama w'ubuzima kugira ngo wirinde ndetse urinde n'abandi. Ikindi tutazibagirwa, ntabwo muri iki cyorezo cya korona bikuyeho izindi ngamba. Turashishikariza iki gihugu cyacu kibanze ku buzima bw'umwana n'ubw'umubyeyi. Turashishikariza abagore basama kwipimisha inda mbere y'amezi abiri, akamenya ko akimara kumenya ko atwite agomba kwipimisha inda mbere y'amezi abiri. Ikindi ni uko umubyeyi wese agomba kumenya ko ibipimo agomba gukora akimara gusama ari ibipimo bine. Umubyeyi utazubahiriza ibipimo bine, uwo wese azaba anyuranyije n'ibwiriza rya Minisiteri y'Ubuzima. Ikindi akimara kubyara ni uko agomba kugaburira umwana, konsa umwana neza bihagije kugeza ku mezi atandatu. Korona virusi ntagikuraho ingamba za Minisiteri y'Ubuzima. Babyeyi, mwite ku buzima bw'uruhinja ndetse n'ubw'umubyeyi. Murakoze cyane rero, tugomeze kwirinda ikwirakwira rya korona virusi. Murakoze.